Iyo isu ya. Impamvu iyo minera ariko itonda ariko arwana ndacyari gisigaye ko kamaze n'umwuka. Ngo urazi nerete. Bite sha? Ni byiza. Amakuru yanyu? Meza. Mumeze mute? Meze neza. Je ni ibiki muri kunywa ko ndeba mufite uducupa? Kore. Kore muba mwumva iryoshye cyangwa ibishye? Iryoshye. Inyungu ni iyihe? Niyo kujya furi. Muve mu muhanda. Oya kujya furi. Icyo ntabwo ari igikoma munywa. Nta cyadanga. Bite byanyu sha? Mumeze mute? Neza. Ko ndeba muri kwireba cyane sha mu mapantaro y'abagabo sha? Ko badusiramuye. Babasiramuye? Ni mwese? Ni twese. Murumva bimeze bite? Sha, ni uburyohe gusa. Ah, isuku ku mubiri biba ari sawa sha. Mwihangane muzakira. Sibyo? Ariko se murasazwa n'iki? Kubona gukora gukora bikaba icyaha no gukora papa bakibaza impamvu udataha wendaga kuryama kuri tamaje z'abana. Ndumva Konorikondori, konorikondori, Gace gace kugogoti. Wate mugabozi. Wema kuryama kuri Ndumva muzaba abahanzi sha nimutivumbura, sibyo? Ego. Wogira icyo ubwira ababa bagukurikiye. Cyakoze ababa bankurikiye icyo nababwira, yemwe bana munywa tineri, mugire isuku yo kwisiramuza, mukora isuku yerekeranye no ku bitsina byanyu. Wowe? Nicyo yabwira ngo kujya kuri Kigali Talent 250 mugasacinga mukandika subscribe mukayikanda. Ibyo ni byo tubifurije. Tuba twigize nk'aho turi kunywa tineri ariko tutari kuyinywa. Tineri ntabwo ari nziza, ntimuzongere. Wowe? Aha ndagisha inama ku bana bari kunywa tineri, aya ntabwo ari byiza. Urabagisha inama cyangwa urabagira inama? Ndabagira inama ko batazongera kunywa tineri. Tineri ari mbi, yangiza ibihaha. Impamvu rero urimo uravuga ndabagisha inama ni uko tineri yakugezeho. Ngaho ugira icyo ubwira abandi bana batazongera kunywa biriya bintu, ntabwo ari byiza. Igeze mu bihaha.